Nongeye kubaha ikaze. Uyu munsi tugiye kubasobanurira zimwe mu nzozi zirimo umuriro. Ubusanzwe umuriro ni imwe mu mbaraga zikomeye cyane zibaho ku isi, bityo kuwurota bigaragara nk'ikintu gifite uburemere bwimbitse. Dore bumwe mu busobanuro bw'inzozi zirimo umuriro. Kurota umuriro muri rusange ni ikimenyetso cyo gutsinda no guhirwa. Niba mu nzozi zawe ubona umuriro ukuzengurutse n'undi muntu, ibi bisobanura ko wowe n'umuntu muri kumwe muri uwo muriro muhujwe n'ikintu gikomeye cyane. Kurota ubona umugore cyangwa umugabo acana umuriro bisobanuye ko bazahirwa n'urubyaro. Kurota utanga umuriro bivuga gusangira urukundo. Kurota uzimya umuriro bivuze ko bigiye kuba ngombwa guhindura imishinga yawe. Kurota umuriro ufite umwotsi mwinshi bivuze ko urimo gukora amakosa muri icyo gihe. Kurota ubona umuriro mu nzu yawe kandi ubibona nk'inzozi ziteye ubwoba, bivuze ko hari ibigiye guhagarara muri gahunda zawe. Niba uyu muriro uwubona mu nzu y'umuturanyi, ibyo bivuze ko hari umuntu uri hafi kugusaba ubufasha. Kurota ubona umuriro mu buriri bwawe biteguza uburwayi ariko butazatinda gukira. Kurota ubona imisatsi yawe ishya bisobanuye ko hari inshingano urimo kwihunza, kandi kuri iyi nshuro uri mu kuri. Kurota ubyinira hafi y'umuriro bivuze ko uri hafi gutumirwa mu birori. Kurota ubona ishyamba rishya bivuze ko ubuzima bwawe buzahinduka ari uko ubashije kwikura mu bibazo urimo mu buryo bukoroheye. Bishobora ariko kandi gusobanura ko umujinya mwinshi watumye ukora ibyo utari ugambiriye. Kurota ubona utereka ibiryo ku muriro bivuze ko ari ngombwa ko urenga ibibazo byinshi uhura nabyo, kandi uzakenera gukora cyane kandi ukoresheje imbaraga nyinshi. Kurota umuriro mwinshi kandi uteye ubwoba bisobanuye ko ufite ubwoba bwo guhangana n'akazi kenshi bizagorana cyane ko usoza. Kurota ubona ushya mu mutima byo biteguza umunezero mwinshi cyane. Kurota umuriro muke udafite ibirimi by'umwotsi biteguza umunezero n'ubuzima buzira umuze. Kurota ucana umuriro mwinshi kandi vuba biteguza intonganya, naho kurota ucana umuriro buhoro buhoro n'umutuzo mwinshi biteguza urukundo rudahera. Kurota ukora mu muriro ariko ntushye bisobanuye intsinzi yo mu ruhame. Kurota ushya byo bivuga guhomba n'igisebo cyane iyo ubirose mu nzozi ziteye ubwoba. Kubona umuntu agwa mu muriro mu nzozi bisobanuye ko umwe mu bawe agiye guhura n'ibibazo. Kubona umuriro mu kirere mu nzozi bisobanuye ubukene. Kumena amazi mu muriro mu nzozi biteguza umujinya mwinshi uzicuza. Kubona umuriro waka nabi mu nzozi ariko ushaka kuzima biteguza ubukene. Kurota ucana umuriro mu buryo bukoroheye cyane biteguza umunezero mu muryango. Iyo umugabo arota yota umuriro biba bisobanuye ko yiteguye impinduka nziza mu buzima bwe. Naho niba ari umugore urose yota umuriro we bisobanura ko abayeho mu munezero n'umutuzo. Izi ni zo nzozi twari twabateguriye uyu munsi. Niba hari izindi nzozi wifuza ko twagusobanurira, zaba izerekeranye n'umuriro cyangwa izindi, watwandikira muri comment tukazazigarukaho muri video yacu itaha. Nugenda udakoze subscribe niba utarayikora, kandi niba wakunze iyi video ukore like ndetse na share uyisangize n'abandi. Murakoze, ndabakunda, bye.